komeje mujya abasaza benda kugerayo eida yesaje cyangwa se bashaje bakaruhuka ubwo rero ugiye gutanga impamba wayiha benda gushika wayiha bakigenda bakigenda wayiha bakigenda umusore rero mu rugendo kugira ngo ruzababere rwiza muri uyu murimo bababwiye musabwa kwitangira muri uyu murimo bababwiye musabwa kubamo mufite kwera hari ahantu hajya hakomoka imigisha cyangwa se isoko y'imigisha njye ntabwo ndarambura ibitabo ngiye kubabwira utuntu dutanu tujye tuva mu imigisha tuzirikane uzavuga neza ubwo se ibanga ngiye kubibira akambere ni ukumvira ugenza ute kumvira baba ababyeyi ukumvira ku ishuri ku kigo ukumvira ku kazi ukumvira niba muri n'abashumba ukumvira bagira rugangurega n'udushumba dutoya iyo uri umuntu wumvira uba ufite amahirwe menshi yo kuzabona imigisha mu buzima ugushinzwe yaba ari we muto weho ashinzwe ari weho mukuru hari igihe gipfipfu y'imyaka 20 ayobora ab'imyaka 40 usabwa kugenza ute kumvira hari igihe duwaye cyangwa duwayene w'imyaka 21 abakuyoboye ufite 25 akaba n'igihe yaba afite n'amategeko mabi atanabonera iyo umuntu yumvira mu buzima bwe agira umugisha ibyo Uwiteka byose nyigwa bivuga imigisha mwarayisomye muri bibiri kabiri ni ubugira neza ni iki ubugiraneza ni ubugira neza mukiri bato bigishoboka muzitoze kugira neza muziga amateka ya Dawidi bibabye gitoro muzingo wa mbere iki gice cyitwa la priere de David isengesho rya Dawidi ngo harimo amagambo yavuze menshi ariko nshakira ivuze ngo iyo umuntu akiri umusore ingeso mbi birashoboka ko zinesheka ariko iyo hari akantu ka nyiramwe yasigaranye kabi kabyutsa umutwe akiri umusore uko azakura akazakura azaba umusaza n'icyo kigeso cyarabaye igisaza ubwo rero muzige kugira neza hakiri kare ejo utazashaka kugira neza ngo bikuzanire imigisha ukazabibura imigani 11:25 uvomera abandi azavomerwa ariko uw'Imana amasaka azavumwa na rubanda uvomera abandi ari n'umwandi muri bibiri homework muzamwishakire Imana yabwiye ngo kuza w'ibyaha byawe kugirira abakene neza iyo ugiriye abakene neza hariho n'ibyaha byawe biva muzitoze kugira neza gatatu ubunyangamugayo ubu nyangamugayo iyo ubundi bavuze ngo gukiranuka kwanjye nagukomeje sinzakurekura kugeza igihe nzakira sinzikuraho kuba iyo uri nyangamugayo ntabwo biguhesha ijuru gusa ahubwo no ku isi biguhesha kubaho neza inyangamugayo avuga ukuri kose inyangamugayo ntacuruza abeshya inyangamugayo akorera abandi nk'uwikorera kandi badahari ahubwo akarenza uko yikorera uwikorera ashobora gutahakara akavuga ati n'ubundi buriho reka nitare njye kuruhuka ariko ukorera abandi yari inyangamugayo aravuga ati ntataha nubwo naniwe bakagira ngo ntashye kuko ari akazi kabo inyangamugayo ntakora bamuhagarikiye ngo amere nk'unezeza abantu ubwo ni Abefeso 5:5-6 ni Abakorosayi 3:22 ntabwo inyangamugayo ikora ngo imere nk'ikorera ijisho eye service niko bayita mu cyongereza ntabwo ari eye service ahubwo ni ukora kuko agomba kubikora ntabwo ari gukora ngo anezeze gitifu diregiteri ise na nyina ahubwo ari gukora kuko icyo kigomba gukora bayiha amafaranga ikayazana uko angana igitabo bita mind character and personality 452 mu gifaransa n'ikinyarwanda haranditse ngo niyo hari ibyo acuruza bifite inenge ngo ni wowe wa mbere wo kubwira abakiriya be nubwo byavugusha mu gihombo ariko yavuze ukuri murabyumvise buriya
uzaba inyangamugayo uzabona umugisha. Kane, muzagira ubushishozi. Ibyo bita discernment spirit. Umwuka w'ubushishozi. Jya urareba kure. Uyu muntu ushaka ngo tube inshuti n'uwahe. Ubundi ni iki gituma ataha nijoro? Ariko ubundi imperereje ubu yaje hano iserenye n'ababizi. Ariko ubundi kuki aya mafaranga yampaye ubundi su iki si kigori? N'ubundi tunabanye ntiyazaya hana n'abandi ari gusahura ay'urugo rwacu. Yuragira ubushishozi. Ariko ubundi kuri mukobwa akarishyira. Nugushabuka nugushira isoni. Ariko ubundi nukwitonda ni ikimara. Urasabwa kugira umwuka w'ubu iyo ushishoza ugira umugisha. Ariko ko akunda ibiteranira aho si ukugira ngo arye umuceri ataruhiye. Ahari igiterane arahari, ahari igiterane arahari. Ni ugukunda amateraniro, ni uguhunga imirimo. Ihinga ryari ryatangiye muri ngororero. Ni ugukunda amateraniro yahunze ihinga ryari ryatangiye. Muzagira ubushishozi kuko ibirabagirana na byose ntabwo ari izahabu. Iyo ufite ubushishozi uba ufite amahirwe mu gatanu. Urugwiro mukanya bamaze batwigisha abaramukanya tanga imitwe y'intoki nk'abaha handi uzi hari abantu baramukanya gutya mahoro mahoro. Hari n'abagira urugwiro bakarukwereka nubwo agakabyo kose aba ari kabi. Ariko si ibyo nje vuze, urugwiro ni impano, ni inyifato ituma abantu bakugeraho. Kandi uko mubona twatumwe abantu, twe twatumwe abantu. None kimwe mu bizatuma ubazana kuko wabatumwe ni ukugira urugwiro. Abantu bari serie cyangwa se bari serious ntabwo abantu bajya babegera. Abantu bagendera ku mahame adapfa yabo, ntabwo mvuga y'Imana yabo. Nzaryama saa mbiri, nzajya ntekera uwantelefonye. Uzantelefona atabanje kumbwira nzamutuka. Bene abo ntabwo bajya bagira abantu. Ariko uzagupanga kujya uryama saa mbiri, si byiza mbese. Ariko ukabona abantu nabo bazazaniwe, batelefonye bari i Butare saa mbiri zari zigeze ngo turarare iwawe. Urumva ko uraryama noneho saa yine. Ngo noho ngo ngewe hame nihaye nzajya njyama saa mbiri. Ngo murebe ahandi mwohohe. Urasabwa kuba umunyarugwiro. Rurangwa n'ibintu bitandatu kandi ubwo ndabashoboye. Rurangwa n'ibintu bingahe? Bitandatu. Icya mbere ni ukumwenyura. Abakwemwenuka n'ibihwahwa bo kugana Yesu navuze ngo ntabwo bagendanaga na Yesu. Ni ukugenza uti smiling, kumwenyura. Burya no mu nzira tugenda iwe n'umuntu ari kureba nabi ashobora kuba yifite ibibazo bye afite umuhoro nta kibazo mufitanye, ariko ari kureba niyo atambutse ntabwo ntabwo shuwa ko yarenze. Kumwenyura ni byiza, ni kimwe mu byatuma abantu bakwegera. Kabiri ni umucyo wo mu maso. Ubwo ndi mu biranga urugwiro. Ni umucyo wa hehe? Ibi mvuga murabikeneye nk'abasore mugifite urugendo rwo kugenda mbere harehare. Ibyo bibiri mvuze byanditse muri Yobu 29:24. Mufate biriya muri ibi niba ari niyo twahuzaga urugwiro inseko. Ntibakundaga kubyemera cyangwa ngo bahindure umucyo mu maso yanjye. Murebe niba ari ko. Niho. Murebe niba ari ko. Gatatu. Ni ugusangira. Kugenza ute? Gusangira. Gusangira ibyo kurya, ibyo kunywa mu gihe gikwiye. Ugomba kujya usangirana. Niho. Ugomba kujya usangirana n'abandi. Hari abantu bafite imiryango, bafite imibereho bimeze nka cya gisakuzo. Ubwo inkongoro ya dede hajya ngo nyiramo dede wenyine. Ubereyeho kuba ubufasha bw'abandi. Imigani 17:17. Inshuti zikundana ibihe byose, kandi icyo umuvandimwe avukira ni ugukura abandi. Jya urasangira n'abandi amafaranga, sangira n'abandi icupa ry'amavuta, sangira n'abandi ibyo kurya, sangira n'abandi uburiri. Hari n'abantu ba mwaga barara bonyine. Yaba nararanye n'undi, umwe akaba arebye iriya n'undi arebye iriya, barashyize mu rubiri.
uko gusangira n'abandi byiyongereye cya kane n'ibiganiro by'ibyishimo ari ubujejwa cyangwa ubushoshwe ahubwo mukaganira munezerewe kandi muvuga ibigira akamaro ibyo bibiri mvuze byanditse muri Nehemiya 8:12 ngabafite biriya mundebere nibare Nehemiya 8:12 icya gatanu ni uguhatira abandi ibyiza ngo ndi kubibira ibanga rituma abantu batwegera kuko twabatumwa tujye ku cya kane nibyo gatanu kane oya pe nabwo gusangira mvuga n'ibiganiro by'ibyishimo ahubwo ngeze ku cya gatanu ni uguhatira abandi ibyiza iyo bavuga guhatira abandi ibyiza ubundi nicyo twatuma isi imaze kugwa mu bwihebe hari abantu bihebye ko batagikunzwe hari abantu bamaze kwanzura ko ntawe ukibitayeho inagomba agakorwa gato mujya mubona mu biteraniro umuntu ahaguruta agashima akadushimira ibyo dushinzwe ibyo muze murabyumvise kukwitaho ndabishinzwe kuguha ndabishinzwe ariko kuko wihebye ko ntaba gushinzwe umuntu aguha isabune ugashima ukwezi kose ukamubera umugaragu noneho namwe nimwige ingeso iranga urugwiro yo guhatira abandi rwindu rye yari yapanze ko arabwirwa none ageze iwanyu murahishe rwindu rye avuga ati oya hari n'abanyavuga ngo mwihangane ngo mugere gutyo ngo twe ntabyariye ahubwo ari kuvuga ati aha mbirye bazantangaze mu kinyamakuru social media ariko iyo ntujya mukaraba ukamukoza mu mazi arabitamira urarara oya ngo ndikugenda iyi saa moya urajya he wa mwaka igikapu washyira mu nzu akaryameje akabyuka saa mbiri yarakeneye abamuhatira ngaho byanditse itangiriro 19 ni Loti n'abamarayika yarababwiye ngo nimuze muryamye baramubwira ngo turarara mu nzira buke arabahata nicyo nashakaga kuri wa gatatu arabahata baragiye barinjiye bararya ko bari bari reka mvuge imvugo mwihangane bari bari kwigira make bari bakeneye urwo rwiri muzajye murahatira abandi ibyiza hari abihebye ko batabigirirwa nimubibakorera bazabegera babe bugufi bwanyu icya nyuma ni ukwitangira abandi nta busobanuro mfite jya ubabara abandi bunguke jya uhomba abandi bunguke jya wigomwa n'abandi bibagirire akamaro jya uvunika n'abandi bagubwe neza bikiraro bagutambukireho bunguke homba umushahara w'uku kwezi ugabanya abapakazi 8 nabo babona udutaro tw'utunyanya ba bacuruze bazaririmbe ni byiza wa wabagiri kandi bikiza indwara bikiza kubona hari uguwe neza ari weho wabaye intandaro bijya bikiza indwara ngibyo ibintu bitanu isoko y'imigisha ku musore uwo ari we wese Imana izabe kwivomaho mu izina rya Yesu amen ntabwo turi butinde